Intebe mama yari umuntu mwiza rwose, ukunda kuvuga rozari, umukirisitu uzi kuvuga ishapure cyane. Kuko na diyoseze na paruwasi bari bamuzi cyane. Ndavuga ndakunda. Ushaka umuntu mfungura. Vumvura nese undi uravuga, wowe urabona uri uwuhe wo kuvuga? Nta kibazo, ubwo mubinyemerere reka mbyuvumvure rwose. Yitwaga Gakwaya Emmanuel, yari umugabo muremure ufite imisatsi na hano mu gatuza, w'umusore nyine cyane muremure, afite n'ubwanwa bumanitse gutya, na hano hafite umusatsi. Uretse sha ni byiza apfuka. Kananga, ayiwe Kananga. Biteze ndabona neza kabisa. Ariko nawe nuko. Ese sijya mbongera aha ngaha mvuye ahantu kure nza nirukanka, ariko ni ukubera mu muhanda harimo embouteillage. Ntacyo, ntashimwe cyane. Nitwa Ruzindana, ni umushyitsi wa Gaju. Urisanga rero usanze Gaju ntaho hari ahantu yaragiye gato, ariko mu kanya arabaje. Okay. Yarambwiye ko adahari, ariko ntiyatinze, yagize akazi kenshi bituma ntinda mu muhanda. Nagira ngo ni Gaju uje. Mabuja nyine hari mfite na gahunda yo kumukuregaho iyi pataro, wawe uzi ko ntabwo azi gutanga bezuwe. Ninyi? Bezuwe iyi nyine kumwe umuntu bimwe nka bino mwari mumaze gukora. Ko harasaze kana? Asase gute? Hari abagabo se babiri basomana? Se ni umugabo ko ni umuhungu? Umuhungu n'umugabo birabujijwe, ntabwo bajya basomana. Ntabwo wumva ubwonko bwawe bukora neza. Ko mabuja aho ngaho rwose uba urimo kundenganya. None se hari ikintu bitwaye hagati ya njyewe na patoro iyo dusomana? Umva ngaho genda mbe ngararamushyitsi. Ariko ako kantu kamwigishe, ukamwigisha ujye umuha bezuwe nyine. Kwakira. Nakwishimiye nyuma. Ariko nyine icya mbere ni uko nikishyira mu Kananga! Karabe! Ngwino hano. Karame mabuja. Nari mbitaga. Kana. Cya cyayi ntikirashya twakira umushyitsi. Ntagicyahiye kare rwose, nanagisize no muri kasike. Muki? Muri kasike. Muri kasike? Niko yagishyize muri kasike yasohoje. Naza azakwica. Nose mabuja, butuzi ururimi rumwe nk'urwa za zindi bite ihene. Gote. Uzi ko ntarenze ko rwose nawe ari kumeze. Nyine kasike ni teremusi. Teremusi ntago ari kasike. Teremusi bayita flask. Ubwo nyine habayeho akabazo ko kwibeshyaho gatonya, ariko nyine urumva ko nari nagerageje cyane rwose. Reba nk'ibintu ukoze imbere y'umushyitsi. Amushyitsi mutwihangane rwose, nta kibazo. Nta kibazo. Ubundi henshi aha ngaha nihuta nuko nifite akazi kenshi, ashaka kuza gusuhuza Gaju. Agakore mutwihangane. Nta kibazo, n'ubundi se ko icyayi cyo muri kasike ntagishobora. Rwose nabagize Imana nanakinywera, nari nashyizemo n'agasukari kenshi. Rwose mabuja yuko nzaniye n'akarindazi. Kurode kurode. Uramutse neza. Ariko uramutse neza. Umeze ute? Tuba tugomba kwifata neza. Sha. Rero nari nje no kugushimira. Uri umuntu mwiza. Iyi pantaro wampaye irambereye noneho. Ariko ifite ikibazo kimwe. Urabona nk'urugero nk'ubise ka mizike nyine ntaryohewe. Urumva urabibona. Urabona ko kaba kamfashe nyine ukuntu katemera ko njye umuziki neza. Urumva? Noneho ya yindi yindi wampaye, ya yindi ntabwo mfashe cyane ariko nayiramfashe. Kananga rero ipantaro nk'izi ziba zegereye imbere. Nizo ziba ari nziza, hano kwambara bya ipantaro bingana gutya wagira ngo uri kugenda ukubura amafu yamenetse mu isoko. Oya, izi ni ipantaro ikibazo cyazo. Iyo ushaka gufiringa nk'indirimbo, urabona ukubita, urumva? Wakubita ukumva nyine ntabwo birimo kuryoha neza, urumva? Uzambara ya yindi ifite icyo bita stretching. Ya yindi rero ifite stretching ni nayo abantu babyinana. Aho iyi ishobora no guhita iturikamo hano. Nkagenda numva akayaga karimo kugenda kwinshi. Uzajya yambara mu rugo. Ariko sha mwifata neza. Nawe koramo nyine urumva. Numva njyewe mba ndi kurya utuntu nkunda imbuto. Noneho mabuja iyo azanye imbuto nanjye mpita nyine ntangira kureka imbera, ngafataho nkarya, iyo mwumvire yuko imbuto nyine yaguze zimeze neza. Ariko rero abadije nyine urumva, abadije tuba tugomba kwifata neza, tukarya neza, waba utetse nk'ibiryo, udushyimbo twa mbere turimo amavuta, ukabanza ukaturya, ubundi ababosi ukabasukiramo amazi. Ese wagaruriza he? Noneho kumva udufaranga tuba duhembwa hano ni duke cyane, nta n'ikintu cyatwakumarira, twazatera imbere. Niyo mpamvu ugomba kwifata neza, urya ibiryo bimeze neza, ukabakubitiramo amazi, utubuto, ukubaka umubiri. Erega ntabwo nanirwa kubaka ibibanza ngo uzamure amazu, unanirwe no kubaka umubiri. Ugomba kubaka umubiri ukaba uri mu abakozi bo mu rugo nicyo turusha n'akabadije. Abadije bo mu rugo nicyo turusha abandi bacyo turusha abandi bantu. Ese kano ubundi kuvuga ari ugutaruka, tora n'undi urya nta kibazo. Kuvuga ko ari ugutaruka, ubundi wohembwa amafaranga angahe akora? Amafaranga se wagira ngo se hari n'amafaranga bampemba? Nta mafaranga bampemba pe, nyine bampemba inyama. Nkorera inyama buriya ageze gutya inyama zikabura, nkahita nishakira ikindi gipangu njyamo kirimo nyine umubosi ufite inyama. Buriya nyine bampemba ku nyama, kuko buriya ntabwo icyumweru cyashira ataziguze nka gatatu. Ese kanakoreka nkubwire ubucucu ufite. Njye nzi ko ibintu byose uri kugenda wikosora. Mbese iba baguhemba inyama, ubundi baguhembye amafaranga, inyama zo ntibajya baziteka ukazirya. Gusa nyine inyama nyine nazirya, ariko sinazirya nisanzuye nk'uko ubu ngubu nzirya nisanzuye. Oya, gabanya ubucucu, ugomba kujya kubabwira bakaguhereza amafaranga, ugakorera amafaranga n'izo nyama. N'ubundi bosi si sakunda inyama. Zikunda kuba, uzi ko zikunda nka za mbwa zo mu bakire. Ubu urumva rero bakunda inyama, ugomba kumuprofita ukamwaka amafaranga, ukajya uhembwa n'izo nyama ukazirya kuko nawe azikunda. Ntagusubiza. Ariko uzi ko icyo kintu ari cyo. Kananga ugeze he? Ko ungiriye inama anyima amafaranga mu byango ngiye. Icyo kintu ni cyiza. Aho wese ntawe urarangiza imirimo ngo tujye gutembera. Gutembera rero njye hari uturimo nkirimo, urabona nayo nkiri kwifata neza. Hari utuntu nsigaje yarangiye kubanza gutunganya, nimara kudutunganya ubwo naza kuza kukubwira tukagenda, cyangwa se tukazaba tunagira n'ikindi gihe, biraterwa n'akazi karaba kandi. Iriya pantaro wampaye nshyashya se ubu ngubu ko nshaka kugakubitamo, urumva utawumpombeje rwose. Nawe turaza kuvugana, reka ngende mu mirimo nawe ukuba ugenda. Nyine ariko ugerageze nyine, iriya pantaro wampaye rwose niko gusa. Nari imana nzaguha n'ibindi ntacyo bitwaye. Mabuja, nari ngiye kwa Claude gushyiraho telefone yawe ku muriro nk'uko wari ubimbwiye, kubera nari nsanze babura wayijimije. Ko ntetse ibishyimbo. Nari ngiye kuyigushyira. Telefone yanjye ijyane ku muriro kwa Claude? Mu mbabura. None urambwiye ngo nimufatire telefone yawe. Nta muriro dufite se? Warambwiye ngo nyifate ngende nyishyire ku muriro. Uyitwike. Telefone yanjye vuba. None mabuja warumbwiye ngo iki? Nari nkubwiye ngo genda usharije telefone. Asaga telefone yanjye yarayitwitse. Ese ko nari ngiye kureba Claude ari wari ufite imbabura iriho umuriro ngo ngushyirireho mwinshi uhagije ku buryo yuzura vuba, urabona nari gukura hano mu gihugu. Wagiye ugabanya ubwo bwawe. Mabuja undenganya nk'ubwo ngubwo. Gucaginga telefone kugenda kwitwika bihuriye hehe? Ntabwo ariko ari ukwitwika, ni we wari unabiteye. We warumbwiye ngo nifate telefone yawe ngende nyirambike hehe ku muriro. Kuyishyira ku muriro no kurambika ibintu birahuye. Kuyishyira ku muriro none nari ngiye gukora iki? Mabuja rega nawe ujye ubimbwira neza ibintu mbwiye ubashe kubinsobanurira, kuko ntabwo uba ugenda uvuga. Yes Yvette, mwaramutse neza. Yego nanjye meze neza. Nyine icyo nashaka kukubwira, unyihanganire nyine ba muri mu kazi, ariko reka okay. Icyo nashaka kubabwira, ibintu byose mwanshinze narabikoze mbikora neza pe. Yewe kurusha nuko mwabinsabye, amakuru mwashakaga nabahaye n'ayaruta. Ariko mu kibazo mfite, ikibazo nyine mfite nuko ibyo twavuganye ndabona ntago birajya rwose, ntago birashyirwa mu bikorwa. Amafaranga twavuganye yewe nta n'igiceri urampa ubwawe urabizi. None se neza icyo kintu wumva uzankorera kiruta amafaranga wakampaye? Kuzika amavuta y'umugabo aramuraye ku mubiri, icyo kintu uzankorera ni igiki? Ikintu uzankorera kirusha amafaranga wari kumpa ngo kikazajya kimpa amafaranga buri uko mbyifuza, apana gusabiriza. Ushatse kuvuga yuko noneho nagushabirije kuba naragukoreye akazi. Okay, naringize ngo uravuze ngo naragusabirije. Gusa nyine icyo kintu uri kumbwira uzankorera kizajya kimpa amafaranga, ya wenda kizankura no muri aka kazi ko mu rugo nkaba nabasha gukora ibindi, naba ngize amahirwe cyane. Ndakumva neza. Okay, ubwo nta kibazo nyine ndagitegereje, ubwo nyine nzakibona niba hari icyo mwampangiye cyangwa bikunda mukamubona kiruta amafaranga twavuganye. Okay, nta kibazo ndabitegereje. Nsaba murakoze cyane. Nsaba namwe umunsi mwiza. Asanga Imana itanciriye inzira, ibyo nize bikampa umugati. Claude! Ete se Zindana. Eya, iminsi myinshi kabisa. Murakomeye. Bro, yo, amakuru se? Meza. Anahemwa. Nyine nsigaye nkoreramo hariya muri rurabo. Ahangaha? Ese bakorera iki? Bakorera iki? Nyine nkora akazi ko mu rugo. Akazi ko mu rugo? Kuva ryari se man? Cyashize nyine iminsi tu. Ariko ndabona umeze neza wowe. Cyagiye bimeze neza kabisa. Ndabona umeze neza. Wabonye akazi? Kuva twarangiza cyagiye. Ese inkomeza nta n'icyumweru nigeze nicara. Aba nawe ese ngira amahirwe nibonera akazi kabisa. Cyararyoshye biragaragara rwose. Ubwo meze neza nta kibazo. Hose. Nyine njye ubu nkorera hariya nabonye bincanze. Nari maze igihe nyine nta kazi mfite. Ubona ko kugira ungenererwa nsabiriza mu rugo mbabwira ngo box ibiki n'ibiki amavuta, kandi ndi umuntu w'umugabo ntazatereka nze nyine mbe ndi hariya nshakisha nyine duke duke mbika kugira ngo nzarebe n'ikindi kintu nakora tu, kuko birashoboka yuko nshobora nyine kubika ukabona Nashaka wenda na za provisoire, impushya zo gutwara, aho kugira ngo nirirwe nicaye ngo narangije nta kintu nkora. Urumva nabyo byaba ari ugukora ikintu. Nta n'uturaka wagiye ubona nyuma y'uko turangiza kwiga? Nyine urumva ari byo ndi kukubwira, kugira ngo njye gufata icyemezo cyo gukora akazi ko mu rugo, ibiraka by'imyenda nari mbigwije, imyenda yanjye yose yabaye ibiraka. Maze kubona rero imyenda yanjye yose yabaye ibiraka, aracyasetsa gake. Urumva maze kubona imyenda yanjye yose yabaye ibiraka, nyine byose bituma mfata icyemezo cyo gukora akazi nkakabona gasuzuguritse, ariko nyine nkabasha nibura kubona n'agapantaro ko kwambara. Nta kundi mwana, burya nta kazi k'umunyagara kabaye ga. Ntako, ni ibintu byose ni plan. Iyo utekereza uburyo nyine wava mu buzima urimo kano kanya, ejo bikazagenda neza, ntabwo ushobora gusuzugura akazi. Aya nta kibazo, na ba Bosco na ba Antoine n'abandi twiganye cyane nabo, hari n'abandi bakobwa nimba ari ba Jose n'abandi, ntabwo birakunda. Ariko bizagenda biza, ni buhoro buhoro. Kandi burya kugira ngo wicare gusa gukora akaguhereza amavuta yo kwisiga. Icyo cyo nicyo njya nkunda kubona nk'abanyeshuri benshi twarangijanye, ugasanga nyine babaye abasonga rero nta kazi n'icyo, ariko namubwira yuko nkora mu rugo ukabona yansuzuguye. Ukabona yagusuzuguye. Aya akazi k'umunyagara kabaho. Ariko icyangombwa ni uko mba ntazabiheramo, mba nzanashaka n'ibindi nyine byose. Mvuye ku kazi nca kuri salo, mvuye kwiyogoshesha, sinzi ukuntu mwabonye imbere yanjye umuntu yinjiyemo hano, ndagukurikira, ndishimiye kongera kukubona kabisa. Cyangize neza kabisa kuba utanyirengagiza. Ntabwo nakwirengagiza, wowe twarabashutse. Kabisa. Tuzakomeza dushakishe, nanjye nzajya nkurangira wenda igihe twabona akazi keza ukava kuri aka ngaka ko mu rugo. Urihangana, nsigayemo 1000 cyonyine, turanavunje nicyo bangaruriye. Kugira ngo ugende ugure agakarita tuzatuvugana basi. Claude njye urayamara. Naguhaye kabisa. Urugendo urakoze kabisa. Ngiye gushakisha iri mare nzababwira abantu. Asante kabisa. Sawa sawa. Kandi waho uroza. Sawa, merci. Ndi kubushaka rezo ngo mvugane no mu rugo, ndabona ikirere cyabaye kibi. Umbaze. Ntibikize. Ese ya gahunda yahindutse yo kujya gutembera? Gutembera ntabwo biri bukunde mana. Ubu mabuja antunguje gahunda y'uko dufite abashyitsi bagiye kudusura. Ubwo urumva nyine ni njye uri bumufasha kubitegura no kubakira. Ubwo tuzashaka ikindi gihe tujyayo mana. Ubu gahunda zacu ziba zihindutse, wowe ni iki koko koroga? Kandi nakwizeraga nk'umuntu w'umudeje uzi ubwenge. Gihanganire mana, urumva nanjye mabuja arantunguye. Ese koroha akabitekerezo nari mfite. Wampaye ibintu byose, ukampa imyenda, ukampa iki, nta kuntu wazagira gutya hari utubogisi twawe njya nsanga twanitse hano ku mugozi, ukampamo kamwe nabonyemo nakunze, sibyo? Hari igihe njya ntekereza kukakwiba, natekereza uburyo turi inshuti nkavuga ngo wenda naba mpemutse. Kano ubwo urumva yuko koko umwenda w'imbere boxer yambaranwa, ntago boxer yambaranwa, umuntu aba agomba kwambara iyo n'undi akambara, ntabwo umwenda w'imbere rwose wambaranwa. Ese ikibazo cyaba kirimo n'iki? Sinayifata nkayimesa mbere yo kuyambara niba aricyo kibazo ufite. Imwe nari mfite nyine yacitse urugara hano bambarira mu nda, ntabwo wagifatanya n'igice cyo hasi. None rero ibyo ngibyo ntabwo umpe imwe, kuko iyo ngiyo narayikunze, nshobora kujya nkambara hashyushye ndi mu rugo, ntibabaho bakabona ko maze kuba umusirimu, nkakambara ndi mu rugo hano. Kama rwose ibyo bintu ntabwo bishoboka, bikure mu mutwe. Kuko umwenda w'imbere ni uw'umuntu ku giti cye, ntabwo ugomba kwambaranwa n'abantu. Wenda iyi nyuma y'umuntu yayiha umuntu pe akayambara, ariko nabyo ntabwo biba ari byiza. Uburyo turi inshuti koko. Turi inshuti, ariko neza ubundi we aho ukora ntabwo baguhemba cyangwa uracyakorera inyama nka kera. Ntabwo baratangira kumva. Ntibampemba yenda nshobora no kuzanayakwishyura, ariko nkanguka yintiza. Ukishyura iyo njye naguhaye nambara. None se hari ikintu bitwaye? Ibyo ntabwo ahubwo uzategereza nyine nuhembwa ngo nyine ujye kuyishaka. Ntabwo rwose ntabwo biba bibaho. Nzi ko turi inshuti, niba ari ibyo ngibyo nyine ibintu byose biba bipfuye. Ntabwo upfa ahubwo dore. Aya ubwo nyine ubumemukiye. Ntabwo mwemukiye mwana, ujya woroshya ibintu. Ndakaye ngiye n'amababaye.